Hey, wabimenye se? Iyi ni The Hotel Live nk'ibisanzwe. Nje nitwa Samuel Kwizera, tujye kukugeza iyi nkuru iri gucicikana. Fata agatebe maze ugashinge mu gacaca, uhamagaye inshuti zawe zose maze mwumve iyi nkuru nayo iri gucicikana ku mbuga nkoranyambaga, tuyikesha ikinyamakuru bwiza.com. Mu karere ka Kirehe, akagari ka Nyabikokora, umudugudu wa Rutonde, hashize igihe kinini havugwa inkuru yuko hari inzu yubatswe mu ijoro ikubakwa n'abantu batazwi. Aho aha bahageraga bose bajyaga bahasanga abazimu b'abantu bapfuye aribo barimo kubaka iyi nyubako kandi ikaba yaruziye rwose. Abaturage bo muri uyu mudugudu wa Rutonde bavuga ko babyukaga kare cyane maze bagasanga iyi nyubako igiye kurangira rwose, nyamara nta mufundi cyangwa se undi mukozi wari we wese wabaga wayahakoze. Icyo bazi ngo ni uko hari igihe kimwe bazindutse babona inzu yuzuye rugikubita. Abaturanyi b'iyi nyubako ntabwo bigeze basobanukirwa neza ngo basange amazi bahari umuntu wayavomye bazi, gusa icyo bazi nuko ngo babyukaga bagasanga igihe cyuzuye amazi ariko nibaze kumenya n'uwo yavomye. Umwe mu baturage baganiriye n'ikinyamakuru Bwiza dukesha iyi nkuru yagize ati: "Ubwo nahanyuraga bwije nabonye umwana wari waritabye Imana rwose, mubona arimo arubaka iyi nzu. Naratunguwe numva umutima mvuyemo, ako kanya nahise niruka cyane ngi wabo, ngezeyo mbabwira ko mbonye umwana wabo wapfuye, barankurikiye turajyana. Ariko twasanze nta n'inyoni hatamba." Icyo gihe ati bamugize umusazi rwose. Andi makuru atangazwa n'abaturanyi b'uru rugo bavuga ko nubundi hari igihe basanze umwana w'undi muturanyi nanone arimo arubaka ahagana mu isaa saba z'ijoro, hanyuma yuko agiye gutisuka muri iyo gicuku iwabo bari bamubuze rwose umunsi wose. Nibwo baje kumenya ko iyi nyubako irara yubakwa ninjoro. Ubwo uyu mwana bamusangaga yababwiye ko yari kumwe n'umuhungu bivugwa ko yapfuye azize impanuka wo muri uwo mudugudu. Icyo gihe inzego z'umutekano zarahageze n'ubundi maze ibimenyetso byose byatuma nyiri inzu ahamwa n'icyaha nabwo bigeze biboneka. Icyo gihe n'ubundi baramurekuye aritahira n'ubundi. Iyi rakiye The Hot Live, iyi nkuru tuyikesha ubwiza.com. warabimenye? Wabimenye se ko ibivugwa n'abantu bagiye batandukanye n'ubundi, aho bemeza ko abagiye babona abantu bapfuye bagaruka barimo kubaka iyi nzu n'ubundi, gusa bashaka guhamagara abantu ngo baze babereke ibyo babonye iryo shyano, bagasanga kubibemeza biragoye kuko nta muntu n'umwe babaga bahasanga. Kandi abaturage bakomeza kuvuga ko iby'iyi nzu byababereye amayobera kuko ngo batazi neza abayituyemo kandi ari abaturanyi babo. Undi yagize ati: "Numva ngo habamo abarozi, ababamo ntabwo mbazi. Bavuga ngo yubatswe n'abazimu ninjoro, ibi yabivuze ate ntambwe duhunga yiruka kandi agenda cyane ubwo yarageze hafi y'inyubako. Barahatinya cyane nubwo baturanye nawe." Abatuye muri iyi nzu bivuga ko nubundi yubatswe mu buryo bw'amayobera batangaje ikinyamakuru Bwiza ko ibyo abaturage bavuga baba bababeshyera kandi ari ibihimbano. Iby'amarozi bashinjwa ngo nabyo bigeze bamenya kandi nabyo babiteye utwatsi. Umuyobozi w'umudugudu wa Rutonde iyi nyubako iherereyemo twamubajije niba ari cyo yabaziho koko kuri ibi ngibi bavuga by'amarozi byabaye urujijo. Yavuze ko abantu bayituyemo rwose bazi neza kandi iby'abaturage bavuga ko nta kimenyetso na kimwe gifatika kibibemeza koko. Yameneyeho gusaba abaturage kumenya gushishoza neza amakuru yose bababwiye kuko ngo hari igihe uwo bitavugwaho usanga ari we ubikora n'ubundi rimwe na rimwe baba bari muri abo babivuga. Uyu muyobozi kandi yakomeje avuga ko ubu uyu muturage abanye neza n'abaturanyi be rwose, ndetse atanga n'igihamya cy'uko hari n'abacumbikira buri munsi. Gusa ariko yemeje ko byabayeho ko uyu muturage yacungiye umutekano iminsi myinshi mu gihe abaturage bari baramurakariye cyane bamushinja amarozi nk'ayo. Baje niba bajya baganiza uwo muturage binuganugwa ko yaba afite amarozi, yabwiye Bwiza ko n'ubundi bigoye kuganiza umuntu bavugaho ibyo bintu mu gihe we atabyemera. Yagize ati: "Turekeraho n'ubundi." Ubusanzwe abantu benshi bo mu bice bitandukanye byo mu Rwanda usanga batinya cyane cyane agace ko mu burasirazuba kitwa mu Gisaka, bati bagendera kudutaro cyangwa se ngo bararoga. Imvugo nk'izi zibangamira cyane abantu batuye muri izi nce ku buryo bo babona izo mvugo bita mbi zigomba guhinduka rwose kuko zijyanye n'igihe i Rwanda ruganamo. Iyi ni The Hot Live, njye ni Samu Kwizera.